inshuro ya gatatu uyibonye gute? Uyimeze neza ariko izuba risa n'iriri kuvanga ibintu byakuvangira no ku ruhande rwo hirya bari kureba kuri stage ariko bahita bahungana n'izuba. Rero birashoboka ko ari byo riri gutuma bo badashyuha cyane ariko abantu kuri runo ruhande nta kibazo bafite cy'izuba. Hanyuma usibye ino show izindi ebyiri umaze gukora n'ikabi ya gatatu niyihe imaze kukubera nziza? Show zose ziba zimereye neza, ni ukuvuga hano hari ikintu nagambiriye, iyo icyo kintu cyanjye ngezeho nta kindi mbaza abantu turi kumwe. Hano hari wagambiriye iki? Nzakikubwira bamaye igikombe. Niba atakiguha nkureho. Niba atamenye igikombe nta kintu nzakubwira. Ese Bruce Melody, yes, tubwiza uko umusa nabizi uvugisha ukuri. Wowe ntabwo ujya wishyura abafana? Oya ntabwo nyine abafana mbakorera ibintu byinshi ku buryo mbishyuye naba ntabishe. Ni ukuvuga nagukorera indirimbo nayishyuye ni wowe nakora ibyo bintu byose narangiza nkagura n'amafaranga mu mupani ntabwo bishoboka ibyo bintu bishobora gukora. Asa n'uwumvikana ko ntego ubikora. Ubaye umuntu wishyura amafaranga ndamunenga. Hanyuma usibye show ya hano murakurikiza Rubavu? Turakurikiza Rubavu. Ni iki utubwira abafana bawe bahari hariya? Abantu banjye ba Rubavu ndabizi ko bakunda umuziki cyane. Hari abantu bajya babekera ko bakunda hip hop gusa, ndahamya neza ko atari hip hop gusa bakunda, ikindi niyo baba bayikunda twarapa. Mbese nditari kubakorera ibintu byose bakeneye kugira ngo bampe amanota hanyuma nzabashe kwegukana iki gikombe. Ese uremeranya n'abantu bahamya yuko uhanganye na Christopher mwiri rushanwa? Oya, mpanganye n'abahanzi 10. Ntabwo uhanganye na Christopher? Oya. Urakoze cyane.